Ndagenda nkubitaho imyotsi nk'ingahe, ndangije ngaruka mu rusengero na furi zose, ndi kugenda ibitsi bidakora hasi yame bucece mu gace. Ndaza nti: "Mushumba wa ririzi." Ati: "Wa ririzi." Mushumba ati: "Uri kuvuga ibice?" Ntiyamene uri babisi se, nta kintu yoka. Mbese mushumba arumirwa namaze ati: "Se mwawe ushaka iki?" Ndamubwira nti: "Mwebwe mwampanuriye, murambwira ngo abanshaka, abampiga nzabashaka mbabure. None ngiye hanze simbabonye. Ndumva nshaka kugira ngo iyo Mana yabavugiyemo nanjye nyizere." Baranjyana, ndambaribije ninjye babatije mbere, ashyira mu mazi, umwuka nsangamo, aherekeza ikiganza cy'umushumba, arantebeza. Umushumba agiye gufata ngo azamure, ati: "Ka kantu kagiye he?" Areba abadiyakoni ati: "Ese kari n'akazimu?" Bati: "Mushumba, ukinitsaho ko ntako ndi kumvamo." Ati: "Shakisha." Mushumba n'abadiyakoni baraza baramufasha, baragashaka barakabura. Kumva umwuka yansindagiye, amirisha nkeri, aravuga ati: "Hahandi hajyaga irobo ry'urumogi ku munsi, hahandi hajyaga litiro 2 za kanyanga, hahandi hajyagamo amakesi 2 ya Mützig, hahandi hari hateretse Heineken, hahandi hari harimo Amarula, hahandi harimo Bazoka, hahandi hari harimo Napoleon." Ambaye amoko amazi yambanye hano, ngeza nk'hariya kamera ziteretse. Bagiye kubona babona amazi ari kubira nk'epfo iriya muzi y'umuntu ari guhumekera mu mazi. Babona biri kubira, bayoberwa ibyo ari byo. Bagiye kubona babona neguye agatwe, ntiwi du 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 du. Mwumva uko Uwiteka avuganye namwe. Batabazimu bashya peputoka sata. Narababwiye ngo izo katika mujya muvuga hari ibidakatika. Kubona umukobwa nkawe uteye neza gutyo, usa gutyo, umeze uko umeze, umeze uko umeze, umeze uko nguko umeze, wambara kwa kundi, ariko uri umukristo, ugenda mu muhanda ukavuga ngo: "Njye nta kibazo mfitanye n'isi, nta musore n'umwe dufitanye ikibazo, nta mugabo n'umwe dufitanye ikibazo. Imyenda nambaye ifite ubuhamya, inkweto nambaye zifite ubuhamya, agasaha nambaye gafite ubuhamya. Ntabwo nabisambaniye, ntabwo nabyibye, ntabwo nesikorose." Biratangaje cyane kubona umugabo nkawe ufite amafaranga, udasaba, ahari wenda uhembwa ku kwezi cyangwa ufite n'izindi nshuti zagufasha, ariko ugatura hafi y'akabari utazi iryera ku isi.